utuntu twinshi abantu bakenera harya mpaga nk'isabune ijana y'ijana yazashira nkajya noga amazi cyangwa nkajya nko muri dushe nkabona abantu bagiye batudusabune nkatwegeranya nkaza kutwoga kutuyuze kutuyuze hanyuma aranyirukana mpa weekendi ibyumweru bibiri turonko meyegereje anayandikaho kesembi mu by'ukuri yakuzaga ko utemeye ko muryamana hari ahantu basengere twikadeshe mu by'ibyumba haragiye rero iryo shyamba narimazemo amezi atatu hari habaye aho gusengera hahita haba naho kuba ko nta hantu naho kuba nari mfite yewe rero nari ngiye gusenga ariko mpahinduye gusenga mpahinduye naho kuba amezi atatu nahereye mu kwa cumi ngeza mu kwa mbere urya icyurara hehe ubigenza gute ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV Show nk'uko bisanzwe turi mu busitani bwa St Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa ni ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi ni ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mukurikira Hose TV Show mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi nk'uko bisanzwe ntagomba ndi nyenyine mu kiganiro murimo kubona imbere yanyu umuntu tugiye kuganira uraho neza uraho neza amakuru meza ndashima imana ndashima imana imana ishimwe watangira ubwira abantu badukurikiye nitwa Umutoni Wase Konsesi ntuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Bumbogo ku mukristo wo muri adeperi ahantu bita Musave nubwo mbere numvise umuntu wo muri adeperi ubona umuntu wambaye ipantaro akamubwira ngo yambaye neza twebwe turabivuga mwe murabivuga ukuntu ubona umuntu aberewe nyine kandi kuba abantu batari aba adeperi ntabwo bikuraho ko bemerewe kwambara uko bashaka buriya namaze kubimenya ko hari intambwe narenze kera wenda tukiri bato muri ibi bintu wabonaga umuntu wambaye ipantaro wumva wenda nta mana agira twarabirenze mwarabirenze ako ngako numvaga nshaka nyine birantangaje ntabwo nigeze ntekereza yuko uri umukristo wo muri adeperi wo muri adeperi imana ishimwe birimo biraza ngo hari ikaze rero kuri Hose TV Show hanyuma rero Mutoni tugiye kuganira ku nzira y'ubuzima bwawe kugenda rw'ubuzima bwawe ubwo mu by'ukuri ni ubuhamya bw'ubuzima bwawe ubuzima bw'umuntu bari burebure kuva ukivuka kugeza uyu munsi uko ungana urumva ni urugendo rurerure rero ugiye kuba udusangiza nyine birumvikana ni muri make dutangirire ndumva twatangirira mu ukivuka guherukira umwana Mutoni yavukiye hehe yavukira mu muryango w'abana bangahe ese ubundi kubera icyo wifuje kudusangiza ubuhamya bwawe impamvu nifuje ko dusangira ubuhamya nasanze bigira umumaro umuntu araguka iyo abantu basangiye ubuzima hari ubwo uvuga ubuzima bwakubayeho rimwe na rimwe ukaruhuka ukabona n'abantu bakubwira ngo pole cyangwa se ukanaguka ukumva wenda si nawe ubaye mu ubwo buzima wenyine hari abandi babunyuzemo ukumva ugize ihumure kuko abantu barafashanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi igihe rero umuntu yifuza gutanga ubuhamya kugira ngo bigire icyo bimumarira kandi wenda bigire n'icyo bimarira abandi wa n'icyo bimarira n'abandi ni ukuvuga we hari ubwo warebye buragufasha nagiye ndeba bwinshi buramfasha mbona ko abantu benshi bagiye banyura mu buzima kandi babunyuramo bukazanarangira ntibuhoreho nagiye ndeba rero bwinshi buramfasha cyane kuri iyi cano yanyu n'izindi hari abantu nagiye ndeba ubuhamya bwabo nanjye nifuza gutanga ubuhamya wala twagira ngo dutangirire aho ngaho noneho rero noneho twakwinjira mu kiganiro Mutoni yavukiye hehe mu buryo bw'abana bangahe ubuzima bwawe bwo mu bwana byari bimeze gute navukiye ibyumba mu karere ka Burera
wenda abantu bari bwumva iki kiganiro na nubwo iryo zina Mutoni nari mfite hari irindi banyitaga ndi umwana ariko bakwitaga nde banyitaga ya mazina yo mu bana abantu bita abantu banyitaga mbarukuze ndarizamukana ariko ibyangombwa byanjye presentation yanjye nitwa Mutoni wa Seconcesse hanyuma navukiye ibyumba mu karere ka Burera mvuka mu muryango w'abantu umunani ariko icyenda kane twasigaye turi batanu dusigara turi batanu tunasigarana mama dusigarana na mama njyewe ni njye wari mukuru ariko nafite imyaka nanjye mikeya dutangira ubuzima bugoye iwacu ibyumba mbere y'icyenda kane cyangwa na nyuma yaho gato abantu baho babaga mu nzu za nyakatsi twavuye rero twebwe twari twarahunze icyenda kane dusubira iwacu dusanga amazu yarasenyutse hari ibihe bibi nyine dutangira ubuzima bugoye ku buryo mama yubatse inzu ibyatsi hejuru ari ibyatsi no ku nkuta ari ibyatsi tuyibamo nk'ujya utandukanya mu nzu no hanze y'imvura yagwaga imvura yagwa ntutandukanye mu nzu no hanze turi mu buzima bubi nibuka ku cyo gihe naharwariye malariya nyirwara hafi umwaka wose mama adashobora kubona icyo gihe abantu bahingiraga amafaranga ibiceri 250 ibyo biceri rero ntabwo byari budutunge ngo abone n'aya mvuza sinari nzi ko habaho n'ahantu ari umwana numvaga umuntu yarwaraga malariya bakavuga uti miravumba n'imibirizi ari kukanga ukarwara tu kuko malariya buriya nabonye ari indwara umuntu akira ari uko yanyoye imiti yayo hanyuma ndwara malariya nigaga mu wa gatanu umwaka wose urangira nanasibiye kubera malariya ariko nibuka ko igihe kimwe hari umukobwa twiganaga witwa Betty yaje kunkura iwacu anjyana iwabo nararembye nenda gupfa najyaga nkora ku rurimi hakaba igishishwa kigasha ururimi rukashishuka cyangwa munsi y'ikirenge narayirwaye ku buryo nahagararaga nkikubita hasi amaraso anshiramo araza ankura iwacu anjyana iwabo ndamushimiye agezeyo baramvuza bambuje nyine banjyanye kuri centre de sante hari ahantu kure abantu bahazi centre de sante y'Ubungwe njyayo ndivuza ya malariya irakira nshyize aho hantu mpaba n'igihe gito ntabwo nahise ngaruka mu rugo ariko birangira n'ubundi nje kuhagaruka ndahagaruka kuko ninjye wari mukuru naje kusibira ishuri nsubira mu wa gatanu ndigangira n'amahirwe yo nimuke mu wa gatandatu nsinda ikizamini cya leta ariko bimbana ibibazo ko iwacu nta bushobozi bwari buhari mama ntabwo yari bushobora ariko mama yegeranije ibintu bituntu dukeya njya ku ishuri ntujuje iby'abandi wuzuza kuko ariko icyo gihe narihirwaga na Menaroke yarihiraga abantu abana b'imfubyi cyane abantu badafite ubushobozi hanyuma njya ku ishuri ariko ngenda nyine ntafite buri kimwe ariko narimenyaga nkavuga ko biri kose njyewe ndi umwana w'umukene hari ibyo ntazirirwa nsaba mama kuko atabibona byo kumusaba ngo amatike ibyo kumusaba ngo utuntu twinshi abantu bakenera hari igihe mpaga nk'isabune y'ijana yazashira nkajya noga amazi cyangwa nkajya nko muri dushe nkabona abantu bagiye batudusabune nkatwegeranya nkaza kutwoga kutuyuze nkaza kutwoga nkakomeza ubuzima ndiga mu wa mbere nza kugera mu wa kabiri nza kugira ikibazo cy'abantu bari abayobozi aho ngaho n'abarimu bajyaga bashaka kunshora mu ngeso z'ubusambanyi nkajya umuntu umwe yajyaga bimbaza inshuro nyinshi yari umuyobozi umuyobozi ku kigo yigagaho muri segonderi noneho akabinsaba cyane agera nubwo ambwira ko nintakora ibyo ngibyo azanyirukana ariko njyewe nakuze mu buzima bwanjye ntinye cya cy'ubusambanyi kubera ubuzima nagiye nyuramo ngarutse inyuma gato icyo gihe njya kuba muri urwo rugo bamfashe abantu bahise hari ibice bigira intunza amagambo bahita bamvuga nyine banyita ikirara banyita ibintu by'amazina mabi ariko ndihangana kuko uwo muntu yari antabaye nari no gupfa
kubera iki bari babikwise tutaraharenga uko nuko ubwo bari babonye ko mvuye iwacu nkajya kuba handi ahari ntekereza nkajya kuba handi kuko buriya ibintu byo kubamo no gushaka utuzi two mu rugo nk'iwacu kera niyo wavaga yo kaza mu mijyi bakwitaga indaya ubwo nyine ndavugwa urumva ko uko mama dusigaranye ninjye mukuru ninjye wamufashaga ubuzima bwo kurera barumuna banjye yageze na nyuma n'ibyo bikoresha arabibura nkajya rimwe na rimwe mvugana n'abantu unyishimiye akampikaye primaire yo nayize nandika mu ikayi imwe amasomo yose nkashyiramo imibare nkashyiramo ikinyarwanda byose nkabishyiramo imana iramfasha nkajya nanatsinda mba mu ubwo buzima nageragaho nitinya nkumva ndigunze nkumva ndi njyenyine nkumva nta muntu wadusura twabaga mu buzima bugoye kurya ari hatari mama yari yaratubujije ati ntihagire umuntu ubabwira ngo muze murye ntimuzajye batazagira ngo ni urugo rw'umupfakazi ati mujye mwihangana mubabwire ko muhazi tubaho mu buzima bugoye iwacu icyo gihe nyuma ya jenoside hari ukuntu iyo mwarwo bafataga abantu bakabashyira mu kintu bita ngobyi bahekaga mu ngobyi ibintu byitwa ingobyi mugakora ikintu kimeze nka sosiyete mukajya mutangamo amafaranga warwara bakaguhekera mama yabuze ubushobozi bwo kuyijyamo twarwara ntibaduheke tukarembera ni ukuvuga mwebwe mwarwara ntihagire ubasha kujya kwivuza ariko rimwe nibuka hari igihe twarembye abana b'iwacu barembye akajya agenda akora ku muntu waba ari inshuti babashyiriramo nibuka ko hari umuntu wanjye babahekeye mu ngobyi ari babiri babajyana kuri centre de sante nyuma muri za 1998 habaga malariya iteye ubwoba ni ukutuba mu buzima bugoye rero hanyuma ngiye kwiga ariko kubera uwo muntu yajyaga mbaza ibyo bintu kwiga kwanjye arambwiye ngo nutabikora nzakwirukana ariko nkumva ibyo bintu ndabitinye kuko nakuze mbitinya ntabyo nigeze nkora nakuze mbitinya nabonaga abantu bajya no kwiga mu masegonderi icyo gihe hari abana b'abakobwa biga mu masegonderi bakabyara bikabona ni ibintu nafataga ubuzima bwacu tubayemo numva nimbuzanamo ibyo bintu by'uburara bitazakunda hanyuma ndize ngeze mu wa kabiri nibuka rimwe ngeze mu wa gatatu wenda gukora toronkome mo hagati ariko yigeze kunsanga mpagaze ahantu muri refekitwara nkubita urushyi nta kintu nkoze kubera ko yari yaransezeranije ko nintakura ibyo bintu azanyirukana nkubise urushyi ikigo cyose kiradimira ntangira nanjye kugira ipfunwe ndasebye nshaka ikintu nkoze ndakibura ariko ndihangana kubera ko ahantu twigaga ntabwo hari kure mu rugo rimwe na rimwe iyo uri umukene uba wumva ufite ipfunwe hari n'igihe urumva babaga baratwoherejeyo turi na benshi wenda bavuka mu gace kamwe hari n'igihe n'ubuzima bwawe baba barabujyanyeyo ugahora wumva n'ubundi witinya nkubise numva ni ibibazo urumva umuntu w'umukobwa w'inkumi twebwe kubera 1994 hajemo retari ku buryo twigaga dukuze umuntu w'umukobwa kandi abantu b'igitsina gore iteka ryose barabubahaga kuva na kera ndetse n'ubu ariko numva nta kindi nabikoraho abantu bose bo mu kigo urumva abanyeshuri benshi hano twigaga habaga toronkome hakaba n'amasekisiyo hari abanyeshuri benshi inkuru yawe bakahita bayihererekana abaza kukuzominga abaza kugukomera abaza mbese ntangira gutekiribure numva no kwiga sinye bikunze rimwe rero nanone aza kunsanga ahandi hantu tuvuye mu misa ahita ambwira ko ari bunyirukane ese yari diregiteri yari prefe yari umwe muri abo bayobozi kuko mvuze icyo yari ashinzwe abantu bamumenye hanyuma aranyirukana mpa wikendi y'ibyumweru bibiri toronkome yegereje anayandikaho kesembi mu by'ukuri yakuzaga ko utemeye ko muryamana yandikaho kesembi aravuga ngo yaturukanye turi babiri kandi uwo muntu nawe naganiriye nawe arambwira ngo nawe nibyo amushishije yandikaho ko adufatiye mu kabari kandi ntabwo byari byo noneho ikigo kiba kiradutangiye aduha wikendi ibyumweru bibiri ngeze mu rugo mu kigo mpasize iyo nkuru ngeze muri karitsiye bati bamwirukanye atwite baramvuze nge ubundi baramvugaga niba ku muntu umwe twari mu rugero rumwe
tugeze guhura ahita ambaza n'umusore ubu ni umupapa wenda simbizi ahita ambwira ngo wowe ngo iyo wifata ukajya kuryamana na runaka ngo ntabwo uzi ko arwaye sida nshaka ahantu yabikuye ndababara nzenga amarira mu maso ariko ndakomeza kuko nabonaga satani yaransize icyasha ntazi aho yakuye bampaye wikendi ndagiye y'umwe bibiri mbimaze iwacu muri bwa buzima butoroshye njyewe ubundi kubera ubuzima bw'iwacu nakundaga ku ishuri kuruta mu rugo ntakundiye wenda amasomo ntakundiye ko ari heza kuruta mu rugo kandi urabizi n'inguni zabaga mu bigo by'amashuri wenda icyo gihe ariko njye nabaga mwumva binejeje nahaze natarwa nanabyibushye abantu bose bakavuga ngo urabyibushye kuko iwacu byari bibi kuruta ku ishuri ibyumweru bibiri barabina mpaye aho ntashye bati yasambanywa mwirukanya twita ibintu byinshi barabivuga biteye ubwo ariko si byari byo cyari ikinyoma ibyumweru bishize subirayo mama aranjyana amubwira ko nakoze amafutiye arampana nyine ndongera nsubira mu ishuri ariko umuntu wese ubonetse yaranserezaga n'ujejo no mu kwizi mbese bakavuga ibyo bashatse nagiye gukora turokome ntibuka n'ibyo niza ari ibiki ndagenda narabwa nti si njye wabona imana imfashije nkakozaho ikaramu ndakora ndanatsindwa nyine sinzwe icyo gihe hanatsinzwe abantu benshi n'abatwiganaga abaha uburenganzira bwo kugaruka gusibira nanjye abantu aho ngo bajye gusibira ariko mbona n'ubundi naba nishuje muri iyo kese ntazakemura sinajyayo ndabyanga ndavuga kugira nzagerweho n'ibyo bintu reka mbe ndetse kwiga kwiga ndabiretse umwaka wose ntangira nyine gukomeza guhinga mpingira barumuna banjye ariko ubuzima buranga burasharira nkabura aho mbuhungira mbana bubi ibintu biba bibi cyane ngezeho yigira inama yo gushaka ishuri nta n'amafaranga mfite najyaga numva hari ahantu hari ibigo by'amashuri mu Ruhengeri ndavuga ngiye gushaka ishuri sinzi ahantu nakuye 5,000 niba atari 10 njya kwiyandikishayo ngiye kwiyandikisha baranyandika bambwira na minerivari bambwira n'ibisabwa iyo wabagura egisiteri hari amafaranga wagombaga gutanga iyo wabagura interi hari ayo wagombaga gutanga ngewe nsaba kujya muri egisiteri kuko nta buryo bwo kuba mu kigo nari mfite ndagiye ndiyandikishe biyandikishizaga kuri 5 njyana n'udufaranga duke ntabwo nibuka ni kera za 2004 nta nubwo nibuka abona dukuye ariko ko abantu benshi babaga bazi ko neza ndi umuhanga bamwe ariko bamwe bagira impuhwe bamwe bagira impuhwe cyangwa bashyira no mukuri hari abamfashaga nkabona umuntu ampaye 5 byo muri iyo minsi byabaga ari nk'100 by'uyu munsi nuko ndagiye ndiga ariko bagahora banyirukana icyo gihe birukanaga bahagaze ku muryango w'ishuri cyangwa kuri refekitwari bagahora banyirukana rimwe nibuka nigeze kuba hari umuntu nzi inaha i Kigali muvandimwe nza gukorera amafaranga ahantu bita ku Kagugu muri vakansi navomaga ijerekani y'amazi kuri Senkana wenda nkazataha naragejeje nka 5 byo kuzagira ngo nifashishe muri egisiteri kuko muri egisiteri ibintu byose biba bikureba ndabyibuka icyo gihe naraje ndakora amara vakansi yose kubera no kugendesha ibirenge no muri ibyo bizinza kurwara ikirenge kirabyimba abantu bazi ibintu ngo byitwa impunika n'iki bimwe barwara mu birenge sinzi niba bikiba narakirwaye kimbana kirekire aho hantu rero ni naho nakirijwe aho ku Kagugu niho nakirijwe nigeze hari abahamya bajyaga baza kumbwiriza bakansomera amagambo yo muri bibiliya ariko sinyumve urumva nasengeraga muri katolika ariko ndi umwana rimwe na rimwe hari ukuntu gusenga warakurikiye abandi utazi ibyo urimo bakambwiriza ariko nabo simbyumve rimwe rero ndyamye saa sita narushye mvuye kuvoma ayo mazi nza kurota inzozi nibwo narose mbona marayika ampamagara numva ijwi ry'imana rivuganye nanjye ko ngomba gukizwa narose ijambo ririmo bibiliya zaburi 140 ariko ni ubwa mbere nari ibintu bya bibiliya n'ijambo ry'imana sinari mbizi njya gutira b'abahamya bibiliya ndasoma ariko numva nk'amateka sindi kubyumva ariko iryo jwi ry'imana rikomeza kuba mu mutima ko numvise ibintu ntajya numva habaye iki ariko nari ndwaye nza no kuzataha nyine
ngeze mu rugo cya kintu barakimena ndagusubira ku ishuri ngezeyo nsanga ariko nari nsubiyeyo mfite ubwoba mvuga ko ntazongera no kwiga kuko nabaga mfite ideni ryo ku ishuri mfite iry'inzu mfite abo twabanye na konsoma ibyabo ntigeze mpaha mfite ubwoba nabaga ngiye nkwiyahura kuko numvaga mpaze n'ubuzima bw'iwacu burimo ubuzima busharire burimo amagambo burimo ibintu byose nkapfa kugenda ahantu abantu bategesha amatitenge nkanahagenda n'amaguru mpetse n'ibikapu nkagenda n'amaguru paka nkazagerayo nkaba nahera mu gitondo saa tatu ngenda nkageza nka saa kumi cyangwa saa kumi n'imwe nkiri mu nzira ngenda n'amaguru nuko ngezeyo nsanga numvaga mfite ubwoba bwo kubahinguka imbere n'amadeni mbarimo n'ibintu nabakora ariko ntakoze ku bwanjye nakoze ku bw'ubuzima narindimo ngize umugisha nsanga abo bakobwa bari babiri barimo bambwira inkuru nziza ati twarakijijwe hari ahantu twabonye hari icyumba cyiza ngo tukujyane yo gusenga umuntu rero uri mu bintu byo gusenga ibintu ibindi mu mvugo nziza bari babimbabariye nta nabasabye imbabazi baranjyanye nanjye bihura n'uko rya jwi ry'imana ryampamagaye ngezeyo ntangira gusenga ibintu byo gusenga mbikunze cyane kuko nari mbabaye nkavuga ntuvu isi ntaruhukiyemo ndi buruhukire ku mana hanyuma najyaga mva muri icyo cyumba nka kubera kunyoterwa nkongera nkajya ahandi kuri inyuma mu gihe abandi batetse cyangwa bari muri etide nkongera nkasenga aho rero niho naje gusenga nuzurira umwuka wera mvuga indimi nshya ntangira guhamagarwa muri ubwo buryo rero nanone hajemo ikintu kimbuza kongera amafaranga yaranze n'ubundi nzongera ndicara ariko nicara nyine urumva nakirijwe ntangira kujya nsenga nza guhura rero n'undi muntu muri ibyo bihe byo gusenga niwe wamfashije gusubira mu ishuri ariko nsubiza mu ishuri nageze ayo maritari yose angana gutyo nabyo ntibyagenda neza rero nibuka ko nigaga kuri apapevu umujyi w'ibyumba mvuye ku ishuri ndangije gukora ikizamini cya leta naratashye nsanga mama yarimutse ntazi aho yagiye yimukiye kuko ntago nari mbitse ko iyo gahunda ihari yo kwimuka ariko niba nawe ubuzima bwaramucanze simbizi naratashye nyine nk'uko abandi bose bataha ndagiye ngeze mu rugo nsanga inzu yarayigurishije abantu bayiri hejuru bari gusambura barambwira bati mama wawe yarimutse yagiye iburasirazuba simpazi sinzi ngo arihe nta telefone n'ibiki ntakaho ndara abantu barancumbikira ndara rimwe mfata bage nigarukira mu mujyi w'ibyumba ntangira kuba mu buzima bwo mu mijyi nshaka utuzi two mu makantine mu maresitora aho hantu nyine nkabikora ariko ntazi aho iwacu bagiye ariko byaratinze ndahamenya sinabona n'uburyo bwo kujyayo kuko amafaranga ntayo nabaga mfite ariko narageze i Kigali niho nagiyeyo nsanga ubuzima babamo ubwanjye ni bwiza ya mafaranga bajyanye yarashize ibintu byose birashira tangira kuba mu buzima bubi hahantu ukodesha nk'inzu ya bibiri mu cyaro nayo ikakunanira usanga ubuzima bwabo ni bubi ariko buto bwanjye ngewe rero ninjiyemo ubwo buzima mba mu mijyi nkaba nabonye aho nabonye icyo kiraka nkaba nakibonye hakaba aho nkibuze ubu nabaye mu ngo ntibuka nyinshi cyane nyinshi ariko zirenga nk'icumi ukoramo akazi ko mu rugo nkakora nakunda gukora utwo two mu maresitora n'amakantine rimwe na rimwe naba ntatubonye kubera gusenga n'iki umuntu akubwira ati ngwino tubane kubera ko udafite aho uba ngwino tubane kubera ko udafite aho uba gutyo mbamo ubwo buzima rimwe nibuka ko nigeze kurwara mba mu mujyi w'ibyumba ndarwara ngera no ku rupfu bikomeye ariko nari narasenze imana ndakunda kuvugamo ibintu byo gusenga kuko nari narabyinjiyemo numva imana ivuganye nanjye ko nigeze kujya gusengera ahantu mu cyumba basengera abantu ngewe uwo muntu agezeho ntiyasengera ariko nsinziriye mpita ndota ijwi rimbwe ngo nzagukorera igitangaza n'itariki ndazumva izo tariki rero nafashwe n'uburwayi kuva nko mu kwa cumi izo tariki zari zo mu kwa mbere nahageze ndimo mpfu igitangaza imana yari imbwiye ko ari ukunkura mu rupfu mbona imana igaruye mu buzima icyo gihe bari mu mwaka wa 2010 bari bagitanga mituweli z'igihumbi nacyo ntacyo nari naratanze nabaye muri hopitali y'ibyumba
nagitanze ngezeyo bambaza mituweli tiri hehe niri inyuma kandi icyo gihe yamara gukweza nyine naho ni Imana yahankuye na amateka ubuzima bwanjye burakomeza burasharira rimwe mu mujyi w'ibyumba nibuka ko nabanaga n'umumama umwe umugabo waza kumuta aduta mu nzu tubura icyo turya tubura ubuzima buraducanga iyo nzu tubura akazi duhiga akazi turakabura yajyaga no guhiga akazi k'ikiyeda akakabura no guhinga akabibona uwo mumama njyewe rero kubera ko nasenga ndavaga kanigire kadeshi hari ahantu basengera twi kadeshi mu mujyi w'ibyumba naragiye rero iryo shyamba narimazemo amezi atatu kuva mu kwa cumi kugera nko mu kwa mbere wari ugiyemo ugiye gusenga Imana ngo iturengere wowe n'uwo mumama wundi mwari musigaye wowe yarasigaye noneho wowe yagenda yari umukirisito wowe wagiye ugiye gusenga ngiye gusenga kubera iki wagumye munsi kandi nyine narase nagumyemo ntegereje igisubizo cyane ko hari habaye aho gusengera hahita haba naho kuba ko nta hantu aho kuba nari mfite urumva aho ngaho twari turi iyo nzu yari y'ubukode bivuze ngo no kuyimwirukanamo byarashobokaga no kuba nta kintu tuyifite nawe yageze harayifunga sinzi aho yerekeye yewe rero nari ngiye gusenga ariko mpahinduye gusenga mpahinduye naho kuba amezi atatu nahereye mu kwa cumi ngeza mu kwa mbere urya icyo urara hehe ubigenza gute icyo ni cyo kibazo aho niho natwe dukeneye kuhamenya mu ishyamba ko abantu barahasengeraga yego urumva ni kera wenda ibyo bintu byo gusengera mu mashyamba bikemewe niba ari ukwemerwa niba ari iki ubungubu ntago byemewe niba icyo gihe byari byemewe niba wenda bitari byakageza akavuyo nk'ubu kuko impamvu banabica byageze akavuyo biba birimo imitekano mike n'ibintu byinshi yego icyo gihe rero abantu barasimburanaga abaje ku manywa baje nijoro bose mbese wajyaga muri buri byiciro kandi nasanze atari njyewe urimo njyenyine ufite icyo kibazo wegeraga nk'umuntu akavuga ati njyewe mazemo umwaka iki kubera kuguhunga ubuzima bw'ahandi hantu none mukarya iki ni ubuhamya burebure twabaga hari umuntu wari waritanzemo ihema twari turamburaga hariya tugasenga imvura yagwa bagafata impande enye tugahita turihindura inzu tukitwikira imvura yahita tukongera tukarisubiza hasi tugakomeza tugasenga icyo kwifubika nta myenda ntaki ibyo kurya imana yarabizanaga se mu buhe buryo waryaga nkaga ntarimo mu minsi itatu nabwo wenda na avoka n'irindazi kandi wenda mukiyandira mukarisangira kuko twaba turi mu masengesho nta muntu wagiraga ubusambo wabaga yabonye senkisaba yasangiraga n'abandi ni amandazi na avoka usangira n'abandi wenda ari nk'ay'abantu wenda babahaye baje gusengera aho ngaho wenda sipoze cyangwa wavuyemo hari ukuntu najyaga mbamo nkajya guhindura umwenda aho nawubitse mbese iyo uri mu butayu inzira z'imana ziba zirenga ibihumbi uko biri kose kuva tutarapfuye ubwo dufite ukuntu twarya ariko nibuka ko ari ubwo buryo bwirinda zinavuga imana iciye inzira mu bantu mbayemo imana niho yampereye isezerano ryo kuza i Kigali mbyumvanye imana numva ndanezerewe cyane ndishima nubwo nari mfite n'amatike nari mpaze umuntu umwe w'umukecuru ku Gisozi nigeze kumenya nabwo nahaje niwe narinzi mvuga reka nshake itike hari umuntu nahaye igikapu cya nari mfite arakigura kiguze ampa icya tanu nabwo nari narakimutije aba atuye kure hakurya ya Muhazi ndiyeranja njyayo ngezeyo arambwira ati nta mafaranga mfite nahamaze nk'ibyumweru bibiri ntegereje ko yabona icyatanu akimpaye nambuka Muhazi ninguka za Nyagasambu ndaza ngera ku Gisozi ngera kuri wa mukecuru nubwo nari mfite ubuzima bubi ariko nari nkijijwe neza ku buryo Imana nageraga ku muntu ikaba yandefanda uwo mukecuru rero amageze angerera impuhwe ndahaguma mubwira n'ubuzima bwanjye ndahaguma aho niho natangiriye kuba muri Kigali rero mbaye Kigali nsenga nkomeza kuba mu bihe byo gusenga uwo mukecuru turabana kuko nawe yari umunyamasengesho ariko yari arwaye cyane diyabete atagezwa mu rugo ariko turabana habaga n'abandi bantu benshi ndi Kigali gutyo ariko iwacu nyine bakaba bakiri iburasirazuba bari mu buzima bugoye bakamumagara
mama yarembye malaria twaburaye nanjye nta kintu ufite nuko rero ubwo buzima nkumva buranambabaje nyine kuko famiye niba njye nari mbonye aho kuba famiye ibayeho nabi ubuzima nkumva mporana umubabaro ariko nasenga Imana nkumva ko biri kose Imana ikavugana nanjye ko izatugirira neza nkumva ufite n'ibyiringiro bikomoka ku Mana aho naho rero nahabaye nk'imyaka ibiri za kuhagirira intambara abakodeshaga banyiri mazu ntago bemeye ko tugumana n'uwo mukecuru bavuze ko bamubwiye kuko ni se wamuhaye atari zo kubana n'abantu benshi ngo ari umuntu umwe bamwemereye naho ubwo Satani arahatwirukanye nari ndi kumwe n'undi ariko we yari afite ahantu iwabo nubwo nawe yari impfubyi ya Jenoside nta muntu afite ariko yari afite imiryango ishobora kuba kumwemera njye nongera nsubira muri bwa buzima mfata imyenda yanjye njya kwibitsa ahantu ntangira kuba mu buzima butafite aho baba nahamagaye umuntu nje kugusura na nari ndwaye bikomeye 2014 ariko Imana iramfasha ndakira nza no kubona uburyo nabonye 2015 ntabwo nibuka ubona bikwiye ariko ni Imana yamfashe ko nigeze no njya gusaba akazi ahantu Nyabugogo muri resitora hari abantu twari tuziranye bandangira ahantu muri resitora nkoramo mbona ko nishyura inzu nishyura inzu 2015 niyangaje kwibana ariko nako kazi kaje guhagarara nabyo birananira binaniye ntekereza ubuzima burancanga buncanze nigeze kujya gusura umuntu ahantu tuba ubu ngubu ni muri Mbogo ariko hegeranye n'inganda n'Indera mbanebye mbona hasa n'icyaro n'umujyi ndavuga ariko ahantu uko hameze nk'icyaro n'umujyi ubu ntabwo naza na famiye yanjye bakahaba nanjye nkahaba n'ubundi ko nishyira inzu twajya dukora no mu nganda nabo bagakora ibiraka tukabaho mbona icyo cyemezo kiruzuye muri jye n'Imana iragishyigikira batumaho ndababwira buri muntu atege mbohereza itike umuntu aze yambaye imyenda nk'unsuye ko nta kintu bagiraga narabwiye umuntu afata umwenda urutundi kuba mwiza wambare hanyuma munsi baraza njyewe iyo geto nari mfite udusafuriya nka dutatu nari mfite na matera cyakora ninjiye muri geto ntayongera nararaga ku nigeze kubana n'umukecuru umwe nsanga arara ku mukeka nawe yakuye ku rusengero amubwira ko musaba ko tubana turagenda turabana abonye ko nanjye nta kintu ufite aza kumbwira ko batwirukanye ariko yari uburyo bwo kugira ngo muve iruhande ko naje kugenda ngiye mbona agarutse muri ya nzu bwari uburyo bwo kugira ngo ankure mu buzima bwe yabonaga nari ndwaye cyane nta kintu ufite yanyakiriye abona wenda hari icyo nzamufasha abonye ntacyo nzamufasha bigenza gutyo rero icyo cyemezo ndagifashe ndabazanye ubwo mama wawe nande na murumuna wanjye umuntu wanjye we afite umwana hanyuma afite abana babiri hanyuma turaje tuhageze dukodesha inzu 600 hafi n'inganda nayo uzi ko yatunaniye 600 kubyishyura biratunanira pe none se n'ukubera iki byabananiraga mutureka dusubire inyuma ho gatoya urumva mama wawe ntabwo yararwaye sibyo nawe ntabwo wari urwaye na murumuna wawe kubera iki nyine byangaga urumva nibwo tukihagera nibwo mwari mukihagera kirahageze twishyura ukwezi kumwe ukundi ni ibintu bigusaba gushaka akazi nyine no guhiga ibiraka nabyo ariko urabihiga urakabibura urumva niba uhingiye wenda nka mama wenda nicye yakora ni uguhinga wahingira 1000 wakirya ntabwo wakigeza ku rwego rwo kwishyura inzu ariko twageze nyuma tubona ibiraka mu nganda kuyishyura birakunda no kurya birakunda nyine ikibazo aba ari ibiraka hari ubwo gikora kikarangira gikoze kikarangira uhita wibona muri bwa buzima n'ubundi nanone yaratunaniye ariko tubona ikiraka mu nganda icyo gihe byari kondisiyo ku muntu uri bukoremo ari umuntu ufite mituweli kandi ntabwo bari bafite ariko ndinginga Imana iramfasha umuntu wari uri gukoresha dushyiramo twari ugukoramo gutora imyaka gutora ibiro 50 ukabitorera 1000
rero turagenda turakoze na murumuna wanje tukajya dutora nk'ibiro by'itanu kaduhemba tutangira kubona ayo twishyura inzu dutangira kubona ayo turya ariko bitinze cyakira kanashya kirahagarara ubuzima burongera burivanga twivanze nyine nkomeza gusenga Imana nyuma nanone turoza kubona ikindaka nanone murumuna wanjye bari bukibona ariko ntabwo ari njye wakibonye nanone dutangira kongera kubona uburyo bwo kugira gute kubona amafaranga yo kwishyura inzu Imana iradufasha hanyuma nyuma gato nibwo nanjye nagiye guhura muri ibyo bintu byivuga butumwa hari umumama umwe twahuye dufatanya gusenga ko urumva iyo nacangwaga najyaga gusenga nkavuga reka njye gusenga Imana acira inzira njya gusenga Imana mpura n'umumama umwe duhura mu buzima bwo gusenga nawe afite ikibazo ariko hari igihe ugira ikibazo umuntu ashobora kugira ikibazo cy'ibihumbi 500 cyangwa miliyoni undi afite ikibazo cy'ibihumbi 15 abo bantu ntabwo babanganya ibibazo turasenga rero akajya mfasha akambwira ati rero wowe ufite ikibazo cy'ibihumbi 15 ariko njye mfite ikibazo cya miliyoni rero niba n'ibihumbi senkane mbifite kambiguhe dusengere miliyoni ize ariko njyewe ntabwo mfite ikibazo cy'uko nabuze kenze cyangwa nabuze ibyo kurya njyewe mfite ikibazo cy'ideni rikomeye mfasha gusenga turafatanya gusenga Imana igira igenda ibintu igenda ihindura nanjye mbona amahinduka mu buzima ariko aho hantu hafi y'inganda dutuye niho ubuzima bwa buri munsi iyo twabonye ikiraka ejo twakibuze gutyo niho uyu munsi tuba abana na famiye yanjye turi abantu batanu ubwo ni wowe na mama wawe na murumuna wanjye n'abana be babiri niho uyu munsi ubuzima bwacu bugeze ariko ikiza muri byo ni uko ubwo buzima bwose ugoye nanyuzemo Imana yaje kunyiyereka nkakizwa kuko iyo bisa naho binshanze njya gusenga Imana kandi igacindira tukabona icyo dukora tukabona ubuzima kandi dufite n'ibintu Imana yagiye itubwira ko izaturengera buri munsi Imana ivuga ko izaturengera Imana ishimwe mu kwezi kwa cumi nabwo nafashwe n'uburwayi ndarwara cyane bikomeye umwaka ushize kugeza n'ubu haracyarimo ibisigisigi byabyo ariko nabwo nabonye Imana indengera umugore warwaye iki se mu burwayi budasobanutse tangiye numva nzengerera mfashwa n'ibizengerera bidafite impamvu uko mushoboje kwivuza ndivuza ariko indwara ntiyaboneka kaba bizengerera gusa rero nkomeza gusenga Imana ariko nkabona ko umunsi ugenda uvaho harazamo koroha ntabwo ari ukuntu nari meze n'amaraso yaranshizemo turashimira Imana rero ko yadufashe mu bwo buzima naho ngaho ubuzima bwacu bugezeho impore hari igihe umuntu avuka akavukira mu bibazo nyine ugakomeza gutyo kuzageza igihe runaka ariko ubuzima bukagera ngo bugahinduka ni ukuvuga ubwo uyu munsi mubayeho kubera ibiraka iyo bije murabikora bitaza nyine bikaba ari ibyo mukiryamira mugasenga Imana ntabwo biba byoroshye dusubiye inyuma ho gatoya ugeze kutubwira ngo muri segonderi usubiyemo cya gihe ugiye kujya mu wa kane igihe wari waragiye muri geto waje kuza kugarukira mu wa kangahe wabivuyemo noneho bwa nyuma ugeze mu wa kangahe nabivuyemo naje kugera mu wa gatandatu ndanakora sinakubwiye ko nakoze n'ikizamini cya leta nkaza gusubira iwacu mbona nsanga mama yarimutse egizame nasiyonari warayikoze hanyuma bigenda gute ntabwo nigeze nsubira ngo ndebereze ibitaro ariko ntekereza ko ubuzima nayikora ntabwo byagenze neza nta manota meza nagize ni ukuvuga nta n'ubwo ubizi ntabwo icyo gihe nari mfite uburyo bwo gusubirayo ngo ndebe kuko hari igihe wenda uba urimo n'amadeni ku ishuri ariko hari amakuru nafashe ku bandi uburyo ibizamini byagenze ntabwo byagenze neza ni uko wababajije abandi bantu kugira ngo bakubwire rezilita zawe none se wazahamagaye umuyobozi waho ukamubaza kugira ngo ubesiurumva ibyo bintu byose byo muri uyu mujyi ukuntu umuntu yagiye agenda n'ubwo buzima bwose mfite gahunda ko nihagira igihinduka nzegeranya amafaranga n'uburyo nkasubirayo nkareba uko byagenze
oya ariko muto nanone kamemo harimo ibintu bitadusaba amafaranga guhamagara guhamagara ni nkuko n'undi wampamagara cyangwa guhamagara undi muntu guhamagara nyine nk'umuyobozi wo ku kigo cyawe kugira ngo umenye amakuru 2017 nibwo navuye aho hantu umuyobozi ntago yaba kiruhu nta nubwo ari kure ni mu mujyi w'ibyumba ni hafi ariko nzasubira ntago nzahamagara nzajya ku kigo nsabereze bitwa zagenze nyine ndumva njye niyo mpamvu ndi gukomeza ne insista ndi kumva nyine bibabaje kuba waba warakoze examen muri 2017 na 2017 2017 ejo bundi oya 2017 e 2017 kuba warakoze examen muri 2017 examen yo mu wa gatandatu secondaire hanyuma bikagera muri 2022 utazi mu byukuri nimba waratsinze cyangwa waratsinzwe kuko birashoboka yuko wenda wabona waratsinze ukaba wari warabonye ukaba wari warabonye n'akazi oya ibyo bambwiye nibyo ahubwo ufite amakuru rero amakuru rero afite yizewe ibyo bambwiye ko bitagenze neza nta kundi ihangane ntabwo ubuzima buba bworoshye ubwo impamvu nari nkomeje kubigumaho mbigumaho mbigumaho ni uko numvaga nyine ntarimo kumva ukuntu umuntu yagera mu 2022 ataramenya mu by'ukuri ikiba cyaguciye intege ni uko uba ufite amakuru y'uko bitagenze neza apa nibyo bize kuko hari igihe ntabwo ubizi kumutwe gasubira muri examen ukumva ya ntabwo ntabwo ari amakuru yuko nakoze ni amakuru y'abantu baba baguhaye kandi yizewe okay ubwo nuko ari uducanze ari tubwe yuko utazi neza nimba waratsinze cyangwa utari wenda icyo ntakoze no kwigerera kuri tere no kwigerera kuri tere wumva se ubungubu ubonye nk'uburyo yasubira mu ishuri ukagenda ugakora kandida se kandida ziracyabaho simbizi ariko zibaho ntabwo zaba zaravuye ziduva ntabi ntabwo zikibaho ntabwo zikibaho ngo ntabwo zikibaho bazikuyeho abakecuru babiri hano bawe ntabwo baheruka ibyo mu ishuri ni kera uba wumva nk'ukuriye inshuro ubonye ubushobozi bwo kugira ngo ujye mu ishuri wajyamo cyangwa icyerekezo cyarahindutse mu ishuri keretse ibyo bya kandida niba bikibaho ariko oya hari andi mashuri nzi bigamo na teoloji bakagiramo n'amasekisiyamen namwe bagakora ibizamini bya leta mbonye ubushobozi naribyo wajyamo tugana rero ku musozo w'ikiganiro twe turimo tugirana cyangwa se w'ubuzima bwawe urimo kudusangiza muri aka kanya mu by'ukuri butoroshye wanyuze mu bintu bitakoroheye ariko nanone niko ku isi bimera twese buri wese bafite inzira ye yanyuzemo cyangwa se n'ubu ngubu anyuramo y'ubuzima bwe bumworoheye cyangwa butanamworoheye icyiza dutangira ababwiye yuko hari n'abandi bantu barebye hano ndetse no ku zindi cano bavuga ubuzima bwabo ugasanga neza neza burya si njyewe njyenyine ubabaye burya hari n'abandi bantu bandi bafite akandi gahinda dusoza n'iki kintu wasaba abantu badukurikiye muri aka kanya n'iki kintu wababwira abantu bamaze kumva ubuhamya bwawe uko biri kose abantu baba bari mu byiciro bitandukanye hari abafite ubuzima bugoye kuko nanjye nanyuze mu bwo bwose hari n'abafite abantu baba mu byiciro bitandukanye rero hari abantu baba bafite mu buryo bwo gufasha yaba ari akazi yaba ari ubundi buzima kuko abantu ubundi baberaho gufashanya mu buryo bw'umukase cyangwa n'umubiri ikintu rero abantu tuba ngenda umuvugabutumwa mu buzima busanzwe ari nayo mpamvu nakubwiye ngo mbonye uburyo najya kwiga iryo shuri rya teoloji nkanigamo n'ishuri risanzwe mba numva nshaka gukora kugira ngo nanjye niteze imbere mbe mu buzima ndimo famiye yanjye urumva uwo mukecuru w'imyaka 63 n'ingahe mba ndimo nzererana i Kigali twavuye muri inzu twagiye muri iyi abo bana minerivari ubuzima ntabwo biba byoroshye ariko Imana imfashije abona uburyo bwo gukora numva byagenda neza kandi akenshi Imana inyura mu bantu Imana ihera mu bantu uvuzemo icyo kintu kijyanye ngo n'akazi hari umuntu udukurikiye muri aka kanya ushobora kwibaza se Mutoni wenda ntabwo ufite diplome urumva ntabwo wageze mu wa gatandatu secondaire ariko diplome ntabwo wayibonye buriya nicyo kiba kitwerekana yuko twayirangije mu by'ukuri akazi wenda ubwoko bw'akazi bwo buba ubusabye ni nk'ubuye hano muri Kigali umuntu abona na fondasiyo y'ibyo yikorera ukaba wacuruza se ukaba wagira gute ibintu nk'ibyo ariko
cyane cyane mba numva najya muri ibyo bintu nkiga cyangwa nikorera mbonye igishoro nakora abantu mbona bakora za mobile money hari abantu mbona bacuruza n'ibindi bintu byinshi cyane rero mba numva nshaka ibintu byo ku Imana yahindura ubuzima. Ese muto tutarasoza gatoya hari ikintu nibajije aho ngaho mwari mutuye iwanyu mu cyaro mu byumba nta masambu mwari mufiteyo barayagurishije bande nkubwiye ko mama yimutse mama wawe nuva niwe wayagurishije rero n'abavandimwe bawe icyo gihe wowe udahari oh no byose ni ukuvuga barabigurishije hanyuma wowe ugarutse usanga ibintu byose iwanyu ntabwo hakigihari bageze naho bagiye bibapfira ubusa ntibagira ikintu bakora ariko n'ubundi nta kintu kigihari mutihangane reka tukubwire ngo ihangane ikiganiro cyawe kamwe tugiye turageza kuza kugishyiraho abantu bari buze kuza kukireba ndi buze kuza gushyiraho na nimero yawe ntihagire ugukenera azakuvugishe wavuze kuri n'umuvugabutumwa hari abo ushobora gufasha gusenga hari abo mushobora gufatanya hari abo ushobora kuguhumuriza hari nawe abo ushobora guhumuriza bitewe nyine n'uko bumvise ubuhamya bwawe wakoze cyane rero Imana iguhe umugisha yego nawe Imana iguhe mwakoze cyane namwe twari kumwe mukomeze kugira ibihe byiza bye.